Ubucuruzi bwanjye bwagendaga ariko hakabamo gutinda. Ubu ngubu rero burihuta, kuko niba umuntu wo mu Mutara ashobora kunsaba amasaka nkabanza kumuhamagara kuri telefone, ubu nzajya nyafotora nyamwereke mwereke amasaka mfite, ayashime mupakirire agende ntiriwe njyayo. Byari tumara kugera mu biganza nishimye cyane kuko ntayo nagiraga, nishimye ku buryo izajya ifasha ku bucuruzi, nkareba n'aho ibicuruzwa, ubwoko bw'ibicuruzwa, nkareba n'aho ibiciro bigeze, nishimye cyane. Nzajya nishyura Ejo Heza nkoresheje telefone yanjye, nzizigama mu matsinda atandukanye tuba tugiye turimo, kandi nanone nzajya ntanga inyemezabwishyu nkoresheje telefone mpawe, ubwo nanjye bizatuma wa muntu ukeneye ijya nyemezabwishyu abasha kungurira, kubera ko nzaba mfite itandukaniro na wa muntu utayitanga. Nari mfite telefone y'agatoroshi, mfite imyaka 54 na 53, none ngeze muri 66, mbashije kubona telefone izagira iki imfasha muri uko kubaho kwanjye aho ngeze cyane.